ntago ari ukubera ko twari intyoza turi abahanga turi ibirangirire cyangwa se tuzwi na benshi si ku bw'imirimo ntago ari ku bw'amaboko ahubwo urukundo Imana yadukunze ibinyujije mu mwana wayo Yesu Kristo rwatumye aduhindura beza tutari beza rwatumye tuba bazima dukurwamo umwuka w'urupfu aduhindura bazima ibi ngibi ntago twari kubibasha kandi imiryango yacu yaba abakomeye aburuheje nta numwe wari uri kubishobora ndetse n'ibitambo byari byarananiwe ariko hashimwe Yesu hashimwe Kristo we wemeye kuducungura akaduhesha ibi ngibi tutari dufite ijambo ry'Imana riri mu Efeso igice cya kabiri umurongo wa gatanu handitswe ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwabakijije nuko ituzurana nawe itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka turi muri Kristo Yesu kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Kristo Yesu mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo ubuntu bw'Imana nibwo bwadukijije twakijijwe n'ubuntu bwayo usubije amaso inyuma ukareba aho wari uri naho uri uyu munsi hari isumbwe ufite hari ikimana yakoze ku buzima bwawe nta fakture nta nyemeza bwishyu ufite muri archive zawe muri dokima zawe yuko waguze uyu mwuka akakanya urimo uhumeka cyangwa se aya maraso ariho agutembamo Imana ibiguhera ubuntu ibimpera ubuntu ubuntu bw'Imana nibwo bwadukijije kandi nibwo bukomeza kudukiza indirimbo y'ijana na gatanu niho hari umuririmbyi uvuga ngo ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwaba bwankuyeho imigozi byavuye se kuki byavuye kugushaka kw'Imana yonyine yambohoye ni Yesu wenyine wantoreye guhirwa mu ijuru mu bwami bwe mwese nimumenye yuko umukiza wacu ajya asanganira abaziwe nawe utarakira impano y'Imana impano y'Imana duhererwa muri Kristo Yesu uyakire kandi tuyihererwa ubuntu nta kiguzi usabwa usibye gusanga Yesu ukamwemerera mu mutima wawe niho ibyo wifuza ibyo ukeneye ubigeraho kandi ufite amahoro yuzuye menshi atemba nk'uruzi ubuntu bw'Imana nibwo bwatuzuye kandi twari dupfuye tuzize ibyaha byacu n'ibicumuro byacu ariko Yesu yemera kubyishyiraho yemera kuba mubi twe tuba beza yemera kubabazwa twe turababarirwa agutegeye amaboko ni wowe washaka umwizere umwakire umwemerere ijambo ryakomeje kutubwira riti mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana ntago byavuye kuri twe impano y'Imana ni Imana yiduhaye n'ubuntu bw'Imana yatugiriye Imana yaturemeye imirimo myiza yituremera muri Kristo Yesu
kandi iyo mirimo Imana yiteguye kera kugira ngo tuyigenderemo, abizeye Yesu Kristo bagendere muri iyo mirimo. Rero nawe utarizera ubuntu bw'Imana, utarizera Kristo Yesu, umwizere, umwakire, urabugize neza. Iyo migozi ikuriho izacika, izo ngoyi zikuriho zizashira, uwo mubabaro uzagukurwaho, icyo gitwikirizo cy'ubwirabure kizakuvaho, kubera yuko uzaba uvuye mu mwijima winjiye mu mucyo, uzaba uvuye aho Satani yicira abantu winjiye mu buzima bwiza Imana igushakamo. Ijambo ryo kuzirikana kuri uyu munsi riri mu rwandiko Paulo yandikiye Abaroma, igice cya gatandatu, umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane. Haranditswe ngo, nuko tuvuge iki? Tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage ntibikabeho? Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe? Nuko rero kubw'umubatizo twabambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese, abari nako natwe tugendera mu bugingo bushya. Ubuntu bw'Imana nibwo bwatuzuye. Nimukomere tugendere mu bugingo bushya twahawe na Kristo Yesu. Yewe nitwa Nsengiyumva, aha ni ku isoko yeza. Ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo. Amen.